Ariko muri uyu mwanya tugiye kuganira ku bihe bya gihanuzi by'umwihariko muri ino minsi y'imperuka, aho hirya no hino hari amakuru yisukiranya y'ibintu biri kubaho hirya no hino ku isi, ariko kandi ukabona abantu ukuntu bari kubyitwaramo nabyo ukabona biri guhusha umugambi w'Imana yagambiriye mu bihe nk'ibi ngibi, kuko ibihe isi igezemo ni ibintu bidatunguranye, ahubwo n'ibyo Yesu yari yaravuze mu minsi ishize, kandi bimaze hari gusa nkaho bimenyerwa. Imyuzure yarabaye igatwara abantu, ikica abantu, si mu Rwanda gusa ahubwo no hirya no hino ku isi. Mwumvise imiriro yadutse muri Australia, ndetse ejo bundi muri iyi minsi mu kwezi kwa 12 ku mwaka ushize wa 2019 hadutse icyorezo cya coronavirus gihereye mu Bushinwa. Abantu bari kubifata nkaho, ariko n'ubundi ndaza kubasomera ko ariyo gahunda ya Satani kugira ngo arangaze abantu nkaho wenda ari ihindagurika ry'ikirere risanzwe, ari ibintu abantu bariye imbeba, bariye inzoka n'ibindi ngibyo, nubwo nabyo bishobora kugenda muri uwo murongo n'ubundi nk'impamvu yo kutirinda ko abantu no kwica amategeko agenga ubuzima Imana yashyizeho. Ariko n'ubundi ibi bintu tugiye kubireba mu ishusho no mu mucyo wa Bibiliya nk'uko Yesu ubwe yabivuze, kuko ibi ngibi n'ibyo biri kubaho ntabwo bibayeho ngo bitungure ijuru, ahubwo Yesu ubwe yari yarabivuze na mbere y'uko bibaho. Reka rero mbere y'uko wenda dutangira gusoma Bibiliya muri iyi minota mike tugiye gukoresha, turasa ku ntego y'icyo Bibiliya ivuga kuri ibi byaduka byo muri iyi minsi y'imperuka, iby'ibyorezo, iby'intambara, iby'imyuzure no kwivumbagatanya, bisa no kwivumbagatanya kw'imbaraga yo mu byaremwe. Reka mbere yuko tubireba dusenga Imana. Uwiteka, turagushimira ko wongeye kuduha uyu mwanya. Ibiri ko hano ku isi bihagaritse imitima ya benshi, kandi nyamara igihe bivugaga watubwiye yuko nitubibona dukwiriye kuzarama tukareba mu ijuru, kuko kuza k'Umwana w'umuntu kuzakuri bugufi, kandi tubwira ko bitubwiye bitaraba kugira ngo niba tuzizere. Nyamara benshi imitima yacu ntabwo ikwizeye, benshi ntabwo amaso yacu tuyahanze mu ijuru, benshi bayahanze kuri laboratoire z'ubushakashatsi zigomba kubona igisubizo, benshi bayahanze ku byemezo za leta z'ibihugu zigomba gufata kugira ngo zikemure ibibazo. Ariko ndakwinginze kugira ngo muri uyu mwanya wongere uhembure imitima yacu, ibyiringiro byacu be kuri wowe wavuze uti hahirwa abapfa bapfira mu Mwami Yesu. Turakwinginze kugira ngo haba kubaho haba no gupfa, ibyiringiro byacu be bishikamye muri Kristo Yesu. Ngaho ngwino twigishe, kandi ijambo ryawe rimara inzara n'inyota imitima yacu ifite, tubisabye Imana mu izina rya Yesu. Reka turebere hamwe icyo Yesu yavuze kuri izi ngingo, kandi biranditse muri Bibiliya. Tugiye gusoma mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka, igice cya 21. Tugiye gusoma umurongo wa 10 n'uwa 11. Haranditswe ngo, arongera hepfo ku mutwe w'amagambo ndi gusoma, hari umutwe w'amagambo ni Luka 21 umurongo wa 5, umutwe w'amagambo uvuga ngo kurimbuka kwa Yerusalemu no kugaruka kwa Yesu. Hari ibyo yavuze byarebanaga no kurimbuka kwa Yerusalemu, n'ibyo yavuze byarebanaga no kugaruka kwa Yesu Kristo. Ariko kurimbuka kwa Yerusalemu murabyibuka no kugaruka kwa Yesu ni imvugo n'ibimenyetso Yesu yakubiye hamwe, kuko bifite na byinshi bihuriyeho. Haranditswe ngo umurongo wa 10, arongera arababwira ati, ishyanga rizatera irindi shyanga n'ubwami butera ubundi bwami, kandi mu isi hamwe na hamwe hazaba ibishyitsi bikomeye, kandi hazabaho inzara n'ibyorezo by'indwara, hazabaho n'ibitera ubwoba n'ibimenyetso bikomeye biva mu ijuru. Ibi bintu byose mbabwiye dusomye muri uyu murongo wa 10 n'umurongo wa 11 Yesu yavuze nk'ibimenyetso bizagaragaza bizabanziriza kuza kwe. Ibi bintu byose byarabaye, kandi igihe byatangiraga kuba nubwo abantu benshi bagenda bavuga bati ariko n'ubundi niba ari iby'intambara na kera zabagaho, niba ari n'ibyorezo na kera byabagaho, niba ari n'iby'imitingito na kera yabagaho, ndagira ngo mbabwire iki kintu, iyi minsi turimo ifite umwihariko mu minsi yose yibanjirije. Nuramuka wize n'amateka n'uburyo ibi bintu bibaho, hari n'igihe abantu bavuga bati wenda nuko ibyabagaho kera abantu batari bafite ukuntu bahererekanya amakuru, ariko uyu munsi wenda na za social media cyangwa se n'ibinyamakuru bikaba bisigaye bite bisakaza inkuru. Ariko nagira mbabwire ngo nimuramuka musomye n'inyandiko z'amateka, wenda kugira ngo wumve uburemere bw'ibi bintu, ntabwo ibyo bintu ariko bimeze. Iyi minsi turimo ifite umwihariko,
kandi nubwo na kera intambara zabagaho, nubwo na kera ibyorezo byabagaho, nubwo na kera imitingito yabagaho, ariko niwitegereza ukuntu ibintu byagiye bibaho kuva mu myaka yashize, ukuntu byagiye bitangira, uyu munsi hari umwihariko ibi bintu bigaragaza. Bigenda byongera ubukana, bikagenda byongera uburemere, ari nako kandi ibiza bidafitiwe umuti n'urukingo, ariko n'ibindi biza kandi bihangayikisha abantu cyane bigatera n'ingaruka nyinshi, niko birushaho kwiyongera. Reka turebe izi ngingo. Nk'ubu ngubu iyo bavuga iby'ishyanga rizatera irindi shyanga n'ubwami bugatera ubundi bwami, ni iby'ukuri koko bavuga iby'iminsi y'imperuka, ntabwo ari imyaka ya vuba cyangwa se igihe cya vuba ibi bintu bitangiye. Kuko muribuka igihe Daniyeli yabwirwaga iby'iminsi y'imperuka bwa mbere muri Daniyeli 12 abwirwa iby'iminsi 260, abwirwa iby'iminsi 290 n'iby'iminsi 335, iminsi 260 ndetse n'iminsi 490 birangira mu mwaka w'798. Buriya ibihe by'imperuka bitangira mu mwaka w'798 ku iherezo ry'iminsi 260 y'igihe cy'umwijima, nako mu mateka icyo gihe bacyita igihe Kiliziya Gatolika ariyo yasigaranye intebe y'ubwami bw'Abaromani, igihe Kiliziya Gatolika yarenganyaga ubwoko bw'Imana. Ibi byo murabizi, bari no mu bitabo bya Kiliziya Gatolika no mu bitabo by'amateka ibyo bintu biranditse. Ku iherezo ry'ako karengane k'iminsi 460 nibwo ibihe by'imperuka bitangira. Rero nyuma y'icyo gihe hari ibintu byabaye mu buryo bwihariye bitigeze bibaho mbere. Ndabaha urugero nk'ibintu byitwa revolution industrielle cyangwa se impinduramatwara mu by'inganda. Mwese murabizi yuko yabaye guhera mu myaka y'1800 mu kinyejana cya 19. Nibwo ibyo bintu byabaye mu buryo bitigeze bibaho. Impamvu icyo ngicyo cy'impinduramatwara mu by'inganda ari ikintu gikomeye cyane mu bimenyetso biranga iminsi y'imperuka. Muribuka ko Daniyeli yaranabwiwe na mbere ngo ubwenge buzagwira. Nubwo ubwenge buvugwa buzagwira bunarebana nanone n'ubwenge bwo gusobanukirwa n'ibyanditswe byera, ariko no ku rundi ruhande ubu bwenge bugomba bwagwiriye bwari bunajyanye n'ubwenge bw'imikorere ya kimuntu, wenda mu byo uyu munsi bakwita iby'ikoranabuhanga. Byatangiye nyuma y'umwaka w'798. Impinduramatwara mu by'inganda n'ibintu byinshi bigezweho uyu munsi nibwo icyo gihe byakozwe muri iyo myaka, nyuma y'umwaka w'798. Rero iyo Bibiliya yandika ibintu ntabwo bivuga nk'ibiri mu kirere, n'imyaka y'igihe ibintu byagiye bibera n'icyo abantu bakwitega byose biba byanditse muri Bibiliya. Rero murabyibuka tugiye mu impinduramatwara mu by'inganda byaje mu ngeri zitandukanye, no mu by'ubukungu no mu by'ubuvuzi, ku buryo ibyagiye bikurikiraho nyuma n'ibyo turimo uyu munsi navuga ngo by'ikoranabuhanga bifite inkomoko muri icyo gihe cy'impinduramatwara mu by'inganda. Rero ngira ngo nibande cyane cyane ku bintu bivuga iby'ibyorezo, cyane cyane ko aribyo bihangayikije abantu uyu munsi, aho bari kuvuga icyorezo cya coronavirus. Ikintu cya mbere ngira ngo mbabwire, niba abantu mwakunze gusoma amakuru, icyorezo cya coronavirus ntabwo ari icyorezo giterwa n'agakoko ka virusi kije bwa mbere, ndetse ntabwo kiri mu byorezo 10 bikomeye byigeze kwibasira isi uyu munsi. Ibyo bintu wenda abantu basomye inkuru mu ibinyamakuru by'ubuvuzi bitangaza ibyorezo 10 bikomeye byigeze kwibasira isi, ntabwo icyorezo cya coronavirus kirimo. Ahubwo nagira mbabwire iki kintu, niba mubyitegereza neza, icyorezo cya coronavirus gifite umwihariko mu myanzuro kiri gufatirwa mu rwego rwo kugira ngo abantu bahangane nacyo. Iki cyorezo cya coronavirus nahoze nsoma inkuru, hari inkuru yanditswe n'ikinyamakuru cyitwa Apple.news cyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibinyamakuru byinshi babikorera no kuri internet, nawe ushobora kukibona. Icyo cyorezo cya coronavirus cyafashe uruhande rwa politike, gifata uruhande rw'ubukungu, birumvikana gifata n'uruhande rugendanye rw'ubuzima, gifata n'uruhande rw'imibanire y'abantu n'abandi. Kandi ndagira ngo mbwire ngo imyanzuro izava mu buryo iki cyorezo cya coronavirus kigomba kuzahagarikwa izaba ari imyanzuro n'ubundi nayo ifitanye n'isano n'iyobokamana ry'abantu. Ikimenyimenyi yaba ari mu Rwanda yaba no mu mahanga, ubu insengero zamaze guhagarikwa. Ikinyamakuru mbabwiye cyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyagaragaje ko icyorezo cya coronavirus kizasiga gishyizeho uburyo bushya bwo kugura no kugurisha. Ibyesho 13 umurongo 16 no 17. Icyorezo cya coronavirus kizasiga gishyizeho uburyo bushya bwo gukora ingendo, kizasiga gishyizeho uburyo bushya bwo gukora akazi abantu dukora.
kizasiga gishyizeho kandi uburyo bushya bw'uburyo abantu bagenzurwa, ku buryo mu bihugu byinshi ubu abantu bamaze gufungiranirwa mu mazu, gusohoka ugomba gusohoka ku ruhushya rwa leta y'igihugu. Ubundi ubuhanuzi iyo bwavuzwe, Bibiliya ivuga ubuhanuzi ikavuga ikintu kizaba, ariko ntabwo ivuga detaye y'uburyo kintu kizasohora. Niyo mpamvu ibiba ari byiza ko abantu bagenda bagereranya ibigenda byaduka niba byaragiye bivugwa muri Bibiliya. Rero ibi bintu byose umusaruro uzabivamo nuko imbaraga z'ikibi zizabyifashisha kugira ngo zikunde zishyire abantu mu murongo umwe, nk'uko n'ubundi kuva kera ariyo migambi yabo, gushyira isi mu cyerekezo kimwe. Kandi ibi bintu umusaruro bizageraho nuko hazashyirwaho amabwiriza n'amategeko, kandi byanga bikunze bigomba kuzabangamira amategeko y'Imana. Abantu mufite igitabo cyitwa Abatware b'ikibi cyangwa mufite igitabo cyitwa Ibyangombwa bya Vatikani, iyi migambi barayigaragaza mu buryo bwimbitse. Wenda tuzagira n'ibihe ko turi kuri igitabo cy'ibyahishuwe, ibyo bintu tuzagira cyo kubirambura mu buryo bwimbitse kandi bwihariye, turi kwiga ibyahishuwe iki cya 13. Rero Yesu yavuga yuko hazaduka indwara z'ibyorezo. Hari ikintu yavuze by'umwihariko ku bana b'Imana abantu bakwiriye kuzabakiza, ngira ngo muri iyi minsi aba cyo twitaho cyane. Impamvu mvuga ibyerekeranye n'iki kintu, si uko ingamba z'isuku abantu batagomba kuzikora. Abantu bagomba kugira isuku nk'uko babivuga, bagakaraba intoki nk'uko babivuga, abantu bakirinda ibyo birinda byose nk'uko inzego z'ubuzima zigenda zibivuga. Ariko ndi kuvuga cyane cyane ku birebana n'agakiza k'ubugingo bwacu. Ni by'ukuri koko imibiri yacu tugomba kuyirinda, ni n'itegeko rya Bibiliya ry'ijambo ry'Imana. Ariko se ibi bintu ubugingo bwacu bwomatanye n'Imana? Reka wumve inama Yesu yatanze ku murongo 28 wa Luka igice cya 21. Yesu yaravuze ngo, amaze kuvuga iby'ibyo bimenyetso aravuga ngo, nuko ibyo nibitangira kubaho muzararame mwubure imitwe yanyu, kuko gucungurwa kwanyu kuzaba kwenda gusohora. None ko icyo ni ikimenyetso cy'uko ubucunguzi wacu yenda kuza. Abantu ubwoba bafite nubwo gutinya icyaha, wenda ngo bitandukanye nacyo biyunge n'Imana na bagenzi babo bahemukiye. Cyangwa abantu n'ubundi bafite ubwoba nk'ubwo n'ubundi barasanzwe bagirira impanuka, nk'ubwo bagiriraga uburozi, nk'ubwo bagiraga umugizi wa nabi wabica. Ndagira amabwira iki kintu, abantu imitima yabo ahantu bayerekeza bakwiriye kuba bazi neza ko aho hantu ari ahantu hashobora kubiringiza kuzabaho by'iteka ryose. Kuko Yesu yavuze ikintu gikomeye cyane mu butumwa bw'amarayika batatu, by'umwihariko mu butumwa bw'amarayika gatatu mu byahishuwe cya 14, hari umutwe w'amagambo ku murongo wa 13 aravuga ngo, reka nsome ibyashuwe cya 14 ku murongo wa 12 no 13, uranditswe ngo, aho niho kwihangana kw'abera kuri bitondera amategeko y'Imana bakagira kwizera nk'ukwa Yesu. Nuko ijwi rivugira mu ijuru rimbwira riti, andika uti, uhereye none hahirwa abapfa bapfira mu mwami wacu. Umwuka nawe aravuga ati, ye, ngo baruhuke imihati yabo, kuko imirimo yabo ijyanye nabo ibakurikiye. Ndagira ngo ukore isuzuma ryawe, kuko buriya Yesu igihe yavuga ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami wacu, ntabwo Yesu yigeze avuga ikintu kizabica. Iyo avuga ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami wacu, bashobora kwicwa n'ibintu bitandukanye, wenda nk'ibishobora kuba byakwica n'abandi. Ariko se igihe urupfu ruzakugeraho, waba wishwe n'icyorezo, waba wishwe n'impanuka, waba wishwe n'umugizi wa nabi, waba wishwe n'indwara runaka, ubugingo bwawe buzaba bufite ibyiringiro byo kuzaboneka mu muzuko wa mbere. Aho hantu dukwiriye gutinza imitima yacu, kuko ibyo gupfa ko nubwo iki cyorezo kitaza, ntabwo abantu bazabaho by'iteka ryose. Ndagira ngo mbabwire ngo, nubwo abantu batarwara, ntibicwe n'inzara, ntihagire umuntu ubagirira nabi, ntabwo babaho iteka ryose. Ikintu gifite agaciro muri ubu buzima ni ubugingo buhishanwe na Kristo mu Mana. Ni byiza koko abantu bazafata ingamba, abantu baziga uburyo wenda niba ibintu babicika, ariko niba ibyiringiro byawe bidashinze ku rutare ariko Yesu Kristo, ibyo bintu bizakubera imfabusa. Ndagira ngo mbwire ngo na coronavirus itaraza abantu bahagarikaga imitima. Ariko ngiye kugusomera amagambo nifuza gusoma, wenda kugira ngo mbereke uburyo imigambi y'abantu itaramba n'ibyemezo bafata nta kintu bizabagezaho, ahubwo urebe icyemezo abantu bakwiriye kuba bafata ahantu byibura bakwiriye kuba berekeza ibyiringiro byabo. Ngiye gusoma mu gitabo cy'umuhanuzi Yona mu gice cya mbere. Yona yanga gutumwa umuyaga ubakubira mu nyanja. Igitabo cy'umuhanuzi Yona igice cya mbere. Ijambo ry'Uwiteka ryaje kuri Yona mwene Amitayi riramubwira riti, haguruka ujye Nineve wa murwa munini uwuburire, kuko ibyaha byabo birundanije bikagera imbere yanjye. Ariko Yona arahaguruka ngo acikire i Tarushishi ahunga Uwiteka, amanukira i Yopa
abona inkuge ijya i Tarushishi maze atanga ihoro ajya mu nkuge ngo ajyane n'abandi i Tarushishi ahunga Uwiteka. Maze Uwiteka yohereza umuyaga mwinshi mu nyanja haba ishuheri ikomeye, inkuge yenda kumeneka. Abasare baterwa n'ubwoba, umuntu wese atakambira ikigirwamana cye. Muri iyi minsi birasa nkaho buri muntu wese ari gutakambira ikigirwamana cye ngo kimukize coronavirus. Mwabonye ko n'abaperezida b'ibihugu hirya no hino ku isi batangiye kubwira abaturage babo ngo nibasenge. Abasare baterwa n'ubwoba, umuntu wese atakambira ikigirwamana cye. Ibintu bari batwaye mu nkuge babijugunya mu nyanja ngo boroshye inkuge. Ariko Yona we yari mu nkuge hasi cyane aryamye yisinziriye. Nuko umutware w'inkuge aza aho ari aramubaza ati, wabaye ute wa munyabitotsi we? Byuka utakira Imana yawe, ahari Imana yawe yatwibuka ntiturimbuke. Bose baravugana bati, nimuze dufinde tumenye utumye dutezwa ibi byago. Nuko barafindura, ubufindo bwerekana Yona. Baherako baramubaza bati, tubwire utumye dutezwa ibi byago, ukora murimo ki? Uraturuka he? Uri wo mu kihe gihugu? Uri bwoko ki? Arabasubiza ati, ndi Umuheburayo nubaha Uwiteka Imana yo mu ijuru yaremye inyanja n'ubutaka. Maze abantu bafatwa n'ubwoba bwinshi baramubaza bati, ibyo ukoze ibi ni ibiki? Kuko abo bagabo bari bamenye ko ahunze Uwiteka, kuko yarabibabwiye. Baramubaza bati, tugire dute ngo inyanja iduturize? Kuko inyanja yiyongeranyaga kwihinduriza. Arabasubiza ati, nimunterure munjugunye mu nyanja, nayo irabaturiza, kuko nzi yuko iyi shuheri yabateye ari jye ibahora. Umuyaga wivumbagatanyije mu nyanja ubahora umuntu wasuzuguye itegeko ry'Uwiteka, nkuko Yona bibabwiye. Ariko nimurebe imyanzuro bafashe bano basare, uburyo nta kintu yagezeho. Baragiye baragashya nk'abantu bari bafite ubunararibonye mu kugashya, inyanja yanga gutuza. Bafata ibintu byose byari biri mu bwato babijugunya mu nyanja, inyanja yanga gutuza. N'uyu munsi abantu bazafata ingamba, abantu bazakora uko bashoboye kose, ntabwo bazigera bazana igisubizo cyo guturisha uku kwivumbagatanya kw'isi. Ndabizi mu minsi ishize abantu bari kuvuga yuko wenda kwivumbagatanya kw'ibyaremwe, guhumana kw'ibyaremwe ariko gutumye ibi byago bibaho. Ariko abantu bagomba kuzirikana uruhare rwabo ko icyatumye ibyo byose bibaho ari ukwica amategeko y'Uwiteka, kandi igihe cyose bataremera icyo kintu hazakomeza gusohora umurongo uvuga ngo ishyano rizasimburwa n'irindi shyano. Ebola yaraje abantu wenda bagira ngo iratuje, none haje coronavirus, na nyuma ya coronavirus hazaduka ibindi. Mperutse kuganira n'umuntu uba muri Australia, arambwira ati nubwo mubona iki cyorezo cya coronavirus kiri kuvugwa cyane, ati hano iwacu hari imvura, ati nyuma y'uyu muriro hadutse imvura iri kugwa, imihanda ikuzura, inzu zikagererwamo hagati n'amazi, tugasohoka tukazihunga. Ati none na coronavirus iraje, na nyuma y'ibi ngibi hazaza ibindi. Ndagira ngo babwire iki kintu, niba abantu batemera guhindukirira Uwiteka bafite kwicisha bugufi imitima babo ngo bihane, ahubwo bagashaka ingamba nk'iza abasare bari mu bwato bwa Yona bashatse kugira ngo bakunde bikize, nta kintu na kimwe bazigera bageraho, ahubwo ishyano rizasimburwa n'irindi shyano. Iki kintu abantu dukwiriye kukizirikana kandi tukacyemera, kuko iki ngiki nicyo ijambo ry'Uwiteka ryavuze. Niba kugira ngo Yona inyanja baturize, uwari uteje ikibazo ari waragomeye amategeko y'Imana, ari we wabanje kwihana kugira ngo inyanja tuzi cyakora kubw'imbabazi y'Imana ikamutabara, n'abantu bose bazashakira igisubizo mu kwihana by'ukuri ko bagomeye amategeko y'Imana, abo bonyine nibo bazabona ubutabazi buvuye ku Uwiteka. Ariko mareka mbabwire ikintu gikomeye cyane ukuntu ibi bintu bimeze. Ngiye kubasomera isomo riri muri Yesaya igice cya 24, mwumva impamvu z'ibi byago biri kwaduka ku isi kandi bizakomeza no kwaduka. Ibyago bizaza ku isi niwo mutwe w'amagambo uhari muri Yesaya igice cya 24. Ibyago bizaza ku isi, haranditswe ngo, dore Uwiteka arahindura isi umwirare, arayiraza, arayubika, atatanya abaturage bayo. Ibizaba kuri rubanda bizaba no ku mutambyi, ibizaba ku mugaragu bizaba no kuri shebuja, ibizaba ku muja bizaba no kuri nyirabuja, ibizaba ku muguzi bizaba no ku mutunzi, ibizaba kuguriza abandi bizaba no kugurizwa, ibizaba kuguriza inyungu bizaba no kumwishyura. Isi izanyagwa ihinduke umwirare rwose, kuko Uwiteka ari uvuze iryo jambo. Umurongo wa 4, igihugu kirarira kandi kibaye umuhonge, isi icitse intege ibaye umuhonge, abanyacyubahiro b'isi bacitse intege. Iyi niyo situwasiyo iri ku isi yose mu gihe abantu bari kurira ngo nukora ko coronavirus yadutse. Abanyacyubahiro b'isi bacitse intege, niko ijambo ry'Uwiteka rivuze. Umurongo wa 5, kandi isi
ihumanijwe n'abaturage bayo kuko bishe amategeko bagahindura ibyategetswe bakica isezerano ridakuka. Amategeko y'Uwiteka abantu bishe. Reka mubwire iki kintu, impamvu zose abantu batanga ngo coronavirus ngo aturutse ngo mu kurya inzoka n'agacurama ngo ni virus yakoreye muri laboratoire, ibi bintu byose ntabwo bishobora kuba hanze y'iki jambo ry'Uwiteka ryavuze. Ku murongo wa 5 handitswe ngo kandi si ihumanijwe n'abaturage bayo kuko bishe amategeko bagahindura ibyategetswe bakica isezerano ridakuka. Ariko ngiye kubabwira ikintu gikomeye cyane. Ibi bintu byose hari ikintu Satani ari kubishaka, nk'uko nabibabwiye, bizasoza nk'uko n'ubundi byagenze mu gihe cy'itoro rya Simuruna. Abana b'Imana kandi bagere koko aribo ntandaro y'ibyorezo n'intambara n'amakuba ari kwisuka ku isi. N'ibi bintu bizasoza ibi bintu bishinjwe abantu bashikama ku murongo wo kumvira amategeko y'Imana, kuko ibi bintu ikintu kizabivamo. Isi igiye gukora ikintu kitwa one world order, igiye gushyiraho umurongo umwe abantu bose bagomba kugenderaho mu kugura no kugurisha, mu mibereho y'umuntu yose. Isi igiye gushyiraho umurongo umwe, kandi mwitega ko uyu murongo uzashyirwaho ugomba kuzaba ubangamiye amategeko y'Imana, kuko niko ibyanditswe byera byavuze ibyo bintu bitari byaba. Ngiye kubabwira ikintu kizabaho, muze kwiga Ibyahishuriwe cya 13 mwitonze. Ngiye kubabwira ikintu kizabaho, ngiye kukibasomera. Nta nubwo kandi wenda mbasaba ko ibi bintu wenda hari igihe wenda abantu bashobora no kubyumva bakumva ntibabyemera, cyangwa se bakumva ntugukabya n'ibintu wenda bidasanzwe by'inzaduka abantu bari kuvuga, cyangwa se abantu n'ubundi wenda bigeze kumva na kera. Ariko ijambo ry'Uwiteka niba ryaravuze ikintu, nubwo wagihinyura byanga bikunze kuba byo bizaba. Ngiye kubabwira ikintu kizaba nyuma y'izi mvururu, nyuma yo kwivumbagatanya ko ibintu biri hirya no hino. Ngiye kubabwira ikintu kizabivamo. Ngiye kubasomera amagambo aboneka kuri page ya 415 muri kino gitabo cy'intambara ikomeye. Reka duhere kuri page ya 414, niho ngiye guhera. Muri iyi minsi biraruhije kubona umurongo utandukanye abiyita abakristo n'abatubaha Imana. Abizera b'itorero bakunze iby'abisi bakunda kandi biteguye gufatanya nabo. Satani nawe yiyemeje kubateraniriza hamwe nk'umubiri umwe, noneho agakaza umugambi we wo kubarundurira mu kwizera imyuka y'abadayimoni. Abizera inyigisho z'ubupapa birata ko ibitangaza ari ikimenyetso cy'itorero ry'ukuri, biteguye kuyobywa n'izo mbaraga zikora ibitangaza. Kandi abaprotestani bamaze gushyira ku ruhande ingabo y'ukuri, nabo bazarindagira. Abizera inyigisho z'ubupapa, abaprotestani n'abisi bazemerera hamwe ishusho y'ubutungane idafite ububasha, kandi muri ubwo bumwe hazabonekamo itsinda rinini rifashe icyemezo cyo kwemera guhindurwa n'isi, kandi babone igitondo cy'ikinyagihumbi bategereje igihe kirekire gitangaje. Mukurikirana aya magambo ukuntu ibintu bigiye gukurikirana. Buriya igihe dusoma amateka y'ibintu Kiliziya Gatolika y'i Roma yakoze kandi iri gukora muri iyi minsi, ntabwo ari ukwibasira abagatolika, kuko buriya muri Kiliziya Gatolika kimwe no mu yandi madini no mu yandi matorero yose harimo abantu bubaha Imana by'ukuri, kandi abo bantu Imana ikabibemera, kandi nk'uko igenzereza abandi nabo bantu ibaha umucyo. Ahubwo ibi ngibi uruhare Kiliziya Gatolika n'ubupapa byagize mu mateka y'isi ni inyandiko ziri mu mateka udashobora guhakana, kandi ibyo bintu byari byaravuzwe na Bibiliya. Ibyo bintu biri no mu nyandiko z'abapadiri, biri no mu nyandiko z'iyobokamana za Kiliziya Gatolika, ntabwo wabibona mu nyandiko z'abaprotestani gusa. Kandi byanga bikunze ibyavuzwe bigomba gusohora. Binyuze mu kwizera imyuka y'abadayimoni, Satani yiyerekana nk'uwifuza kugirira neza abantu bose, akiza abantu indwara, kandi ahamya ko azanye idini nshya yo mu rwego ruhanitse ifite kwizera gushya. Nyamara kandi nanone muri icyo gihe azaba akora nk'umurimbuzi. Ibigeragezo bye byose birohe imbaga y'abantu mu irimbukiro. Kutirinda byimuye gushyira mu gaciro, kurarikira, amahane, ibyo bigakurikirwa no kuvusha amaraso. Satani anezezwa n'intambara, kuko ibyutse inzangano mu mitima y'abantu, hanyuma igatsemba buheriheri abijanditse mu ngeso mbi kandi bavusha amaraso. Umugambi we ni uguteranyiriza amahanga yose mu ntambara, kuko muri ubwo buryo arimo ashobora gucurika ibitekerezo by'abantu
akabibagiza kwitegura kuzahagarara bashikamye ku munsi ukomeye w'Imana. Umva aya magambo akurikiyeho. Satani nanone akorera no mu biremwa kugira ngo yigarurire abantu benshi batiteguye. Yiyigishije amabanga y'imibereho y'ibyaremwe kandi akoresha imbaraga ze zose gutegeka ibintu byose mu gihe cyose Imana ikibimwemereye. Ngiye kubabwira uburyo abajesuite bakoze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bafite ikoranabuhanga ribasha gukubitisha inkuba aho bashaka ko zikubita, ikoranabuhanga ribasha guteza imiyaga aho bashaka ko iyo miyaga itera. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bafite ikoranabuhanga ribasha guteza imyuzure aho bashaka ko iyo myuzure iba. Ibyo mbabwira, niba ufite internet, ibyo bintu ushobora kubishaka kandi ukabibona, ntabwo ari ibintu by'ibanga umuntu umwe yamenya undi ntabimenye. Ni mpamvu batubwiye ngo kandi bavuga izo mbaraga. Impamvu mvuze Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mushobora no kuzasoma uruhare rwayo mu kurangira ku isi mu byashize 13 uhereye ku murongo wa 11. Ndagira mbabwira iki kintu, impamvu haba havuga ubuhanuzi, hakavuga itsinda ry'abantu nka Amerika, hakavuga itsinda ry'abantu nka Kiliziya Gatolika, nuko byanga bikunze iyo Satani akora, ntabwo Satani akorera mu kirere, afite abantu akorana nabo nkuko n'Imana yikora iba ifite abantu ikorana nayo nabo. Umva aya magambo. Satani nanone akorera mu biremwa kugira ngo yigarurire abantu benshi batiteguye. Yiyigishije amabanga y'imibereho y'ibyaremwe kandi akoresha imbaraga ze zose gutegeka ibintu byose mu gihe cyose Imana ikibimwemereye. Ubwo Imana yamuhaga uburenganzira bwo kubabaza Yobu, mbega ukuntu imikumbi n'amashyo, abagaragu, amazu, abana byose byayoyotse mu mwanya muto, icyago gikurwa n'ikindi. Imana niyo ikingira ibiremwa byayo kandi ikabirinda imbaraga z'umurimbuzi. Nyamara abakristo basuzuguye amategeko ya Yehova, kandi Uwiteka azasohoza icyo yavuze, ko azahagarika gusuka imigisha ye ku isi kandi akura uburinzi bwe ku bagomera amategeko ye, bakigisha abandi kandi bakabahatira kugenza nkabo. Satani agenza uko ashatse uwo ari we wese Uwiteka yakuyeho uburinzi bwe. Azihanganira bamwe kandi bahirwe kugira ngo umugambi we ujye mbere, abandi abateza ibyago maze abemeze ko Imana ari ibateje ako kaga. Igihe yireka abana b'abantu nk'umuvuzi ukomeye ushobora kubakiza indwara zabo zose, azateza indwara n'ibyorezo kugeza aho imidugudu n'ibirorero bisigara ari amatongo n'ibidaturwa. Ibi byorezo ni Satani uzabiteza kandi uri kubiteza, ariko ari guteza abantu kwiringira yuko bashobora gukomeza kugomera amategeko y'Imana kandi bakagubwa neza. N'amagingo aya ari ku murimo we. Satani arateza impanuka n'ibyorezo mu nyanja no ku butaka, umuriro wa kirimbuzi, umurabukaze, imyuzure, inkuba, imiyaga y'ishuheri, kubura epfo na ruguru, ibishyitsi hirya no hino, kandi mu buryo bwinshi. Imbaraga ze ziri ku murimo. Yararika umwero w'ubutaka, maze inzara n'ubwihebe bigakurikiraho. Ahungabanya umwuka wo mu kirere, maze abantu ibihumbi byinshi bakarimbuka. Ibyo byago bizarushaho kwaduka ku isi, kandi ari nako birimbura. Kurimbuka kuzaba ku bantu no ku nyamaswa. Isi iri mu cyunamo, ihindutse amatongo. Koko isi irononekaye, ihindutse amatongo. Izarimbukana n'ibikomerezwa byayo. Isi yandavujwe n'abayituye kuko bishe amategeko y'Uhoraho, ntibubahirize amateka ye, bishe n'isezerano rihoraho yagiranye nabo. Niyo magambo nabasomeye muri Yesaya 24 ku murongo wa 4 wa 5. Kandi uwo mushukanyi ruharwa azumvisha abantu ko abakorera Imana aribo bateje ibyo byago. Itsinda ry'abarakaje ijuru rizashinja bubahiriza amategeko y'Imana ko aribo nkomoko y'ibyo byago byose, bahore babahindura abagome. Hazavugwa ko abantu bagomeye Imana bica isabato yo ku munsi wa mbere w'icyumweru, dimanche. Kubw'ibyo icyo cyaha cyateje ibyorezo. Murumva imigambi ya Satani. Satani ngo azateza ibyorezo byose n'imitingito n'inkuba n'imyuzure n'inzara n'ubwihebe nk'uko tumaze kubibona, ariko bisoze icyaha kigeretswe kububahiriza amategeko y'Imana. Ngiye gusubiramo iyi nteruro ngo kandi uwo mushukanyi ruharwa azumvisha abantu ko abakorera Imana aribo bateje ibyo byago. Itsinda ry'abarakaje ijuru rizashinja bubahiriza amategeko y'Imana ko aribo nkomoko y'ibyo byago byose, bahore
babahindura abagome. Hazavugwa ko abantu bagomeye Imana bica isabato yo ku munsi wa mbere w'icyumweru ariyo dimanche, niko handitse. Kubw'ibyo icyo cyaha cyateje ibyorezo bikazahagarara ari uko umunsi wa dimanche umaze guhatirwa abantu bose, kandi ko abakomeza gushyigikira itegeko rya kane baba batesheje umunsi w'icyumweru icyubahiro cyawo, ndetse ko bahungabanya umutekano mu bihugu kuko bakibuza umugisha w'Imana kandi bakadindiza ubukungu bwacyo. Ubundi ibi bintu byo kugwa k'ubukungu bw'isi bitewe n'ibi byorezo bizashinjwa abantu bubahiriza itegeko rya kane ry'Imana ribwira abantu kubahiriza umunsi wa karindwi ari sabato y'Uwiteka Imana. Ibi bintu biri mu nyandiko z'amateka, ibi bintu biri muri Bibiliya, kandi ibi bintu niba abantu barabonye inyandiko ya Papa Laudato Si, abantu biziye inyandiko bitonze, uyu mugambi ni ruto uri kugenda ushyirwa mu bikorwa. Ibi bintu ntinyutse kubibabwira kugira ngo ibi bintu, kuko nzi neza yuko ibi bintu bigiye kuza vuba ahangaha muzabyibonera. Ibi bintu byo kwerereza icyumweru muri ubu buryo, ngiye kubasomera amagambo ahuye neza niyo Papa Francis aherutse gusohora mu nyandiko ye yise Laudato Si kuri paragrafe cyangwa se ku ngingo ya 237. Ngiye kubasomera mu kanya. N'ubundi buhanuzi muri iki gitabo ndi kubasomera bwari bwaravuze mbere ko byanditse mu byashuwe igice cya 13 tuziga muri bino by'ijoro turi kwiga by'igitabo cy'ibyahishuwe. Baravuze ngo ahantu nasomye, baravuze ngo hazavugwa ko abantu bagomeye Imana bica isabato yo ku munsi wa mbere w'icyumweru. Ndagira ngo mbabwire iki kintu, hari igihe abantu bareba ibintu byose byaduka muri iyi minsi bagakomeza bakavuga ibintu nk'aho ari ibiza mu nzagihe, ariko ndagira ngo mbasomere neza amagambo Papa Francis yasohoye mu nyandiko ye yise Laudato Si kandi akayikwirakwiza ku isi yose, kandi muri iyi minsi akaba ari iri kugenderwaho nk'uko abantu mukurikirana politike igendanye n'ibyihindagurika ry'ikirere, abantu babikurikirana mu bizi. Iyi nyandiko ya Papa Francis yitwa Laudato Si, navuga ngo ni nka ryo tegeko nshinga rya gahunda y'ihindagurika ry'ikirere. Umva ukuntu yavuze kuri iyo ngingo ya 237. Mushobora kubona iyo Laudato Si mu cyongereza cyangwa mu gifaransa online no kuri website ya Vatican, ya leta ya Vatican. Ariko ndabasomera ingingo ya 237 kugira ngo mwumve mo iyi ngingo tumaze gusoma ahangaha. N'ubundi kugira ngo ibi bintu byumve neza yuko ubuhanuzi bugaragaza yuko abantu bazarenganyirizwa kandi bakagera ku mutwe ko aribo bari guteza ibyorezo, uraza gutungurwa cyane n'uburyo Papa Francis ahuza kuruhuka dimanche no kumererwa neza kw'ibyaremwe nk'igisubizo cyo gutuma iryo hindagurika ry'ikirere rigira umurongo mwiza rigenderaho. Niyo mpamvu abantu bazanga kuruhuka icyumweru muri aya magambo twasomye ngo bazabibahatira. Abazabyanga bazagerwa ku mutwe yuko ibyo byago biri kuza n'ibyo byorezo biri kuza aribo ba nyirabayazana. Umva aya magambo Papa Francis yaranditse ngo, ni kuri page 123 nyine muri iyo nyandiko ya Laudato Si, yaravuze ngo ku munsi w'icyumweru cyangwa se dimanche gusangira Ukaristiya bifite akamaro gakomeye. Icyumweru ni ukuvuga dimanche kimwe n'isabato y'Abayahudi. Nibuke aya magambo dusomye Papa Francis yanditse muri Laudato Si ejo bundi, tuyasomye hano muri kino gitabo cy'intambara ikomeye. Kimwe n'isabato y'Abayahudi gisobanuye umunsi ukiza isano dufitanye n'Imana niyo dufitanye na bagenzi bacu, ndetse n'isano dufitanye n'isi. Icyumweru ni umunsi wo kuzuka, umunsi wa mbere w'irema rishya. Nabo barabyemera ko ari umunsi wa mbere w'icyumweru, aho umusaruro wa mbere ari inyoko muntu y'Uhoraho yazutse, isezerano rikomeye ryo guhindurwa kw'ishusho y'ibintu byose byaremwe. Mugende mwumva iyo sano Papa Francis agenda agaragaza iri hagati yo kuruka dimanche n'ihindagurika ry'ibyaremwe cyangwa se ry'ikirere. Icyumweru kandi gisobanuye ikiruhuko gihoraho cy'inyoko muntu mu Mana. Muri ubu buryo ubuzima bwa roho bwa Gikristo bukomatanyiriza hamwe agaciro ko kuruhuka n'ak'ibirori. Impamvu avuze iki kintu kivuga iby'agaciro ko kuruhuka n'ak'ibirori, abantu mwibuka iby'inama ya Vatican ya kabiri niyo yatangije iyi misengere, aho abantu basenga bameze nk'abari mu birori cyangwa nk'imyidagaduro mu nsengero, cyane cyane mu madini ya Giprotestanti. Muri Vatican ya kabiri yabaye mu mwaka w'1963 nibuka neza. Dusa n'abatekereza ikiruhuko nk'ikintu kidatanga umusaruro kandi kidakenewe, ariko ibi ni ukwigizayo ikintu nyamukuru gifite agaciro ku murimo, ubusobanuro bwawo. Mu murimo wacu duhamagarirwa kugira imico yo kwakira no gushima bitandukanye cyane no kutagira icyo umuntu akora. Ibiramambu ni ubundi buryo bwo gukora.
ari byo bigize umugabane nyirizina wabo turibo. Birinda ibikorwa by'umuntu guhinduka imburamumaro, birinda kandi ubusambo no kwitandukanya n'abandi, ari byo bidutera kwishakira inyungu twirengagije ibindi byose. Itegeko ry'ikiruhuko ngaruka cy'umweru ribuzanya gukora ku munsi wa karindwi kugira ngo inka yawe n'indogobe yawe ziruhuke, umwana w'umuja wawe n'umusuhuke w'umunyamahanga basubizwemo intege. Ayo magambo ari mu Kuva igice cya 23 ku murongo wa 12. Ikiruhuko kitwereka mu ishusho yagutse kandi kikaduha kumva mu buryo bushya uburenganzira bw'abandi. Bityo umunsi w'ikiruhuko ushingiye kuri Ukaristiya umurikira icyumweru cyose, ukadutera imbaraga zo kwita ku byaremwe no kwita ku bakene. Papa Francis nyine muri Laudato page 173. Ndagira ngo mu paragraphe 227 ndagira ngo mwumve uburyo we avuga ngo bityo umunsi w'ikiruhuko ushingiye kuri Ukaristiya. Ubu uyu munsi w'ikiruhuko avuga ushingiye kuri Ukaristiya ntabwo ari isabato yo mu itegeko rya kane, ahubwo ni dimanche yashyizweho na Kiliziya Gatolika. Mwese nk'uko mubizi, igihe Constante umwami w'Abaromani yabatizwa akinjira mu itorero rya Gikristo ku iherezo ry'igihe cy'itorero rya Simuruna muri 313, igihe ryinjiragamo ababizi 314 nibwo yatangiye gusaba yuko abantu bazajya baruka dimanche nk'umunsi Roma ya gipagani yizirizagaho ikigirwamana cyayo cy'izuba. N'ubundi niyo mpamvu no mu Cyongereza umunsi wita Sunday, umunsi w'izuba nyine. Niyo mpamvu rero aya magambo avugwa muri ubuhanuzi abantu dukwiriye kuyitaho. Ntabwo dukwiriye kubona ibi byorezo n'ibi biza muri ubu buryo nk'ikintu gusa abantu bakwiriye kurebera mu byago bisanzwe, ahubwo ngiye kubasomera amagambo nifuza gusorezaho kuri iyi ngingo. Mwumve ikintu gikomeye Imana ibigira ngo tuzirikane. Amagambo nifuza ko twasorezaho ngiye kuyasoma muri kino gitabo cy'abahanuzi n'abami, kandi ndasoma n'isomo rimwe muri Bibiliya nk'irarika ry'Imana iduha mu gihe turi kureba ibintu nk'ibi ngibi. Haranditswe ngo page 174 kino gitabo cy'abahanuzi n'abami ingeri ya 2016, haranditswe ngo ukwihangana kw'Imana kwabaye kwinshi cyane, kwabaye kwinshi bikomeye, kuko iyo tuzirikanye uko amategeko yayo yera akomeza gutukwa turatangara. Nyir'ububasha bwose yagiye akoresha imbaraga ikumira irinda imico ye bwite, nyamara byanze bikunze azahagurukira guhana abanyabyaha bihandagaza bakagomera amahame atunganye y'amategeko 10. Imana iha abantu igihe cyo kwihana, ariko hari aho kwihangana kw'Imana kugarukira kandi ibihano by'Imana bigakurikiraho nta kabuza. Uwiteka yihanganira abantu cyane ndetse n'imijyi, agatanga imiburo mu mpuhwe nyinshi kugira ngo akize abantu uburakari bwe. Nyamara igihe kizagera ubwo kwingingana imbabazi kutazongera kumvikana, bityo abigomeka bagakomeza kwanga umucyo w'ukuri batsembweho wo kugirirwa neza ubwabo ndetse no kubwo bajyaga gutwarwa n'icyitegererezo cyabo. Igihe kiregereje ubwo ku isi hazaba umubabaro utashobora gukizwa n'umuti umuntu atanga. Igihe kiregereje kandi kirasohoye ubwo ku isi hazaba umubabaro utashobora gukizwa n'umuti umuntu atanga. Mwuka w'Imana agenda akurwa mu isi, amakuba ku nyanja no ku butaka agenda akurikirana mu buryo bwihuse. Mbega uko duhora twumva imitingito y'isi n'imiyaga ikomeye cyane, tukumva ibyo kurimbuka guturutse ku muriro no ku myuzure ahatikirira abantu benshi ndetse n'ibintu. Uko bigaragara ayo makuba ni ukwigaragambya gutunguranye kw'imbaraga zo mu byaremwe zavuye ku murongo zitagengwa n'umuntu namba. Ariko muri ibyo byose ushobora kubonamo umugambi w'Imana. Ibyo ni bimwe mu bikoresho Imana ikoresha ishaka gukangura abagabo n'abagore kugira ngo bamenye akaga barimo. Aya magambo tumaze gusoma atubwira iby'ibi byago n'aka kaga kaza ku isi kitura kuri ibi bintu binyibutsa isomo ndabasomeye muri Yesaya 24 ku murongo wa 5, ahavuga ngo kandi isi uhumanijwe n'abaturage bayo kuko besha amategeko bagahindura ibyategetswe bakita isezerano ridakuka. Ibi bintu ibi byago nubwo n'ubundi nijwi ry'Imana, ariko na ba nyirabayazana bikubiye muri twebwe abantu twisha amategeko y'Imana tugahindura isezerano ridakuka. Mwibuke ibintu nababwiye bya tekinoloji abanyamerika bafite yitwa harpe. Ni hashi na a ebyiri na r na p. Ntabwo ari harpe bisanzwe kugira ngo byumve, ni tekinoloji bashobora gukoresha bakabateza imitingito, bakabateza imyuzure, kandi bakabikora mu gice cy'isi bashaka ko ibyo bintu bigeramo. Bityo ibi bintu bifite imigabane ibiri. Hari ingaruka ziza nyine biturutse ku kwica amategeko y'Imana, ari byo by'ibyo ngibyo. Hari n'ibyo Imana ikoresha kugira ngo ikomeze kuvugana natwe ituburira.
reka mwumve ikintu Yesu yavuze nk'irarika kuri twebwe igihe twumva ibyo byose byahanuwe bibaho. Iyi ubutumwa bwa Yesu Kristo bwanditswe rero mu gice cya 14 ku murongo wa 29. Yesu yaravuze ngo nuko rero mbibabwiye bitaraba kugira ngo ubwo bizaba muzizere. Ibi byorezo bigenda byaduka, ibi biza bigenda bicicikana hirya no hino, imyuzure n'imitingito n'imiriro byica abantu, niba bibaye kandi bigasura byari byaravuzwe n'ijambo ry'Imana bitari byaba, ibi bintu bikwiriye kudutera kwizera Kristo, bikwiriye kudutera kwizera ko ijambo ry'Imana ari ry'ukuri, ko n'ibitarasura n'ubundi bizaza. Ariko ikibabaje nuko niyo bibaye abantu bagerageza kubishakira ubundi busobanuro, bahunga kwemera ko ibyo bintu ari ukuri kwahanuwe n'ijambo ry'Imana, ahubwo bakagerageza kubishakira ubusobanuro bundi buri scientifique. Ariko icyatubera umugisha nuko nge namwe twakwizera ijambo ry'Uwiteka ryavuze, maze kubwo kwizera bikadutera kwihana by'ukuri, tukiyunga n'Imana, tukiyunga na bagenzi bacu kugira ngo twitegure umunsi w'Umwami Imana yacu. Muri iki gihe rero ndabingingira kugira ngo ubwo ibimenyetso biza, ibyorezo byaduka, abantu be gukuka umutima gusa, abantu be kubaho nk'abadafite ibyiringiro, ahubwo bibe twumve iryo rarika ry'Imana ridutere kuyihungiraho. Uwiteka dushoboze gufata imyanzuro myiza mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana. Uwiteka turagushimira ko ukomeje kuduha imiburo yawe. Ndakwinginze kandi ningingiye abantu badukurikiye mu ijambo ryawe kugira ngo dushoboze kwihana by'ukuri. Muri bino bihe twe kubaho nk'abadafite ibyiringiro, ahubwo duhanga amaso ku byiringiro byo kugaruka kwa Yesu Kristo, umwami n'umukiza wacu, ngo twihane kandi tukwiyegure by'ukuri. Tubisabye Imana Data mu izina rya Yesu.